Nongeye kubasuhuza abakozi b'Imana isumba byose, mukomere cyane. Ya turabakunda, turabazirikana, muturi ku mutima, mwebwe inshuti zacu z'akadasohoka, aho muri hose, aho muherereye hose, Imana ijye ibana namwe. Ya rero tusuhuje abakunzi bacu n'inshuti zacu zose zo mu turere twacu tw'igihugu cy'u Rwanda ndetse na hano mu mujyi wa Kamembe. Imana yo mu ijuru nibaha umugisha. Ya uyu ugarutse ni Twagiramungu Fabien, abenshi bazi mu izina rya Kavuzanduru. Kera twajyaga turirimba indirimbo yajyaga ivuga ngo gukorera Imana nta gihombo kirimo, ubikore neza maze wirebere. Gukorera Imana nta gihombo kirimo, ubikore neza maze wirebere. Ya rero ndagira ngo mbwire inshuti zanjye aho ziva zikagera, bakozi b'Imana, yuko aho muri hose, icyo waba uri cyo cyose, gukorera Imana ko nta gihombo kirimo, ubikore neza bikuvuye ku mutima, ubikore neza ubihagazemo neza, utabitesha agaciro cyangwa ngo ubyangize, nawe maze wirebere. Imana iguhe umugisha. Rero mbifurije gukorera Imana kuko nta gihombo kirimo, ubikore neza maze nawe wirebere. Ya rero mboneraho no gusuhuza inshuti zacu ziri Burundi, muri Congo, Tanzania, Uganda, Sudani, Kenya, mwese mugubwe neza. Ndetse naho kenshi numva bavuga ngo ni rwota masimbi mu bihugu by'Uburayi, kubera ngo impamvu bahita rwota masimbi ngo ni ukubera ngo haba ibintu by'ubukonje, ibintu by'urubura, ibintu nk'ibyo. Rero mwese turabasuhuje, mukomere cyane. Ya mbonereho mbere yuko tuvuga ku magambo y'Imana, Imana yadushyize ku mutima, ndabanza nibutse abantu amasengesho turi gupanga kuwa mbere. Rero azaba ndumva ari 16 niba ntibeshye. Kuwa mbere ubwo tuzayatangira ku cyumweru ku mugoroba abantu bamaze kurya. Rero hari abantu benshi bari muri iki gihugu cyacu, ariko hari n'abagiye banyandikira bambwira ko tutajya duhuza amasaha. Ni ukuvuga ngo kugira ngo abifuza ko dufatanya aya masengesho biri ku mutima tudahuza amasaha, ni ukuvuga ngo tuzatangira ku cyumweru ku mugoroba, ubwo kwa kundi umuntu aba amaze kurya, imirimo yose yarangiye, wamaze kurya, gahunda no kwinjira mu masengesho. Kandi aya masengesho nayo kugira ngo Imana iturinde, ni ugusaba uburinzi ku Mana. Icya kabiri ni ukubwira Imana ngo Mana turashaka kumva ijwi ryawe, kugira ngo tujye tugendana n'ijwi ry'Imana. Nkongera nkabazamo ikibazo kibaza ngo mbese birakwiriye cyangwa ntibikwiriye, ariko nge nasubiza ngo birakwiriye. Rero hari abantu benshi bakunda kugenda ariko nta jwi ry'Imana bafite, bakabeshya, bakaryarya, bakiba, bagakora ibyangwa n'amaso y'Imana, kandi bavuga ko ari abakozi b'Imana. Rero ijwi ry'Imana numva rikwiriye ku bantu b'Imana, kuko iyo ufite ijwi ry'Imana hari n'igihe umuntu agucungira ku muryango kugira ngo agutemagure cyangwa akwice, ijwi ry'Imana rikakongorera, rikakubwira, ukamenya aho unyura. Wanyinyura mu gatobore, wanyura munsi y'urugi, wanyura mu idirishya, Imana ipfa kuba yakubwiye ati mwana wanjye, ubwo mbwiye abumva ibindi Imana ibaha umugisha. Rero aya masengesho ni ugusabamo imbaraga, ni ugusaba ijwi ry'Imana. Ikindi ni ukubwira Imana ngo Mana uduhaze uburame,
Urabona tubayeho abantu bamwe batabishaka, Satani ntabishaka. Nta nubwo abyifuza. Ariko nifuza ko twasaba Imana ikaduhaza uburame. Abadayimoni tukababanaho, Satani tukamubanaho mu izina rya Yesu. Nta mpamvu yuko abantu babi bazajya baza bakamara imyaka nk'iya Kagoma, ariko abantu beza bagapfa bakenyaguritse. Ibi bintu by'uyu mwuka wo gukenyuka ndabihagarika mu izina rya Yesu. Hanyuma rero kuwa mbere tukazaba turi muri ayo masengesho, tukazaba turi muri gahunda yo gusenga kugera ku mugoroba. Tuzajya dusenga iminsi ibiri, ubwo kuwa mbere, kuwa kabiri. Kuwa kabiri ku mugoroba saa kumi n'imwe, noneho ukagira akantu ufata. Ukagira icyo kurya ufata. Ntabwo ari bya bindi byo gukina. Aya masengesho Imana irashaka ko abashaka kuyasenga ari ababikuye ku mutima. Naho gutera waraza zo kuvuga ngo nyine ngo niriwe mu bintu byinshi, se ibintu byinshi ku buryo utaha Imana umwanya. Ugomba gushakira Imana umwanya uhagije kugira ngo ujye uvugana nayo, ujye ukorana nayo, ujye ugendana nayo. Rero icyo Imana ishaka ku bantu ni ugusenga. Rero urumva ko guturuka ku wa mbere, ku wa kabiri saa kumi n'imwe ukagira akantu ufata, n'ubundi ugakomeza gahunda y'amasengesho ku wa gatatu, ku wa kane saa kumi n'imwe n'ubundi ukagira akantu ufata, gutyo kuzarinda tuyarangiza y'iminsi icyenda. Aya masengesho rero Imana igambiriye kuyatangiramo imbaraga, ijwi ryayo n'uburinzi bukomeye bwo kugira ngo Imana igiturindira muri iyi mirimo yacu ya buri munsi, igiturindira mu bahisi ndetse n'abagenzi, iturindira ahantu heza, iturindire n'ahabi. Ni ibyo bintu rero twifuza gusengera. Kandi muri aya masengesho harimo ibintu bikomeye Imana izakora ku bantu bazayasenga babikuye ku mutima. Imana ibahe umugisha, Imana ibagirire neza. Ndumva mbahaye orientation y'amasengesho uko azasengwa. Hanyuma mu masaha saa saba iwacu mu Rwanda saa saba n'igice, nanjye nzajya nza, ndetse n'abakozi b'Imana bazabyemera, bazabishaka, bazajya baza bamfashe kubagezaho ijambo ry'Imana. Kandi nibataboneka n'ubundi nzakomeza kubiyobora njye mbagezaho ijambo ry'Imana. Buri gihe saa saba duhurire ku ijambo ry'Imana saa saba. Imana ibahe umugisha. Nihatagire impinduka ngo ibyuma bidutenguhe, murabona hasigaye hariho amarezo makeya cyane ku buryo bisigaye gushyiraho ibiganiro cyangwa gushyiraho live bisigaye bicagagurika. Mbega mumfashe gusenga kugira ngo bizagende neza. Ubwo rero mumfashe kubiha umwanya, mumfashe rwose babyeyi, bakozi b'Imana, abanyamasengesho, kwita kuri iki kintu, kuko Imana yatubwiye ko tuzahagarikamo impfu zitunguranye mu gihugu muri aya masengesho. Kandi tuzahagarikamo n'iterabwoba mu bantu, kuko hari abantu bari bagiye kujya bakoreshwa n'imyuka mibi bakazana ibijyanye n'iterabwoba, bavuga ko ari Imana ibibabwiye, ari Imana ibatumye, bakazana iterabwoba, bakaza biyambitse ibindi bintu, ukabona atari abakozi b'Imana. Rero bakozi b'Imana, mube maso muri aya masengesho, kuko harimo igifatika Yesu azaduha kandi azanadukorera. Imana ishimwe cyane. Sinzi ukuntu rero twaba dukorera abantu bakagira igihe cyo kuduhemba, Imana yacu twaba tuyikoreye ikabura icyo kuduhemba. Ntibibaho. Imana ntabwo igikuriramo abana bayo gutyo, ntibibaho. Rero bavandimwe bakozi b'Imana, ndi gusenga kugira ngo Imana izatwemerere umuvandimwe uzamfasha, umutekinisiye azaboneke, nibura nzajye mbishyira ku cyo bita
live tubane kuri live kuri ayo masaha mvuze hanyuma abandi baraza kugenda badutera ibitekerezo badutiza ibitekerezo by'isaha wenda nitubona saa 7 bitakunda twanareba indi saha twabyimuriraho twese tuzajya duhuriraho byaba byiza kurushaho kugira ngo tujye tuganira ku magambo y'Imana turi kumwe ndetse munatanga ibitekerezo turi kumwe byaba byiza bakozi b'Imana nanjye byankora ku mutima kandi yaba ari ikintu gikomeye Imana idukoreye kuri uru rubuga rwacu rwa Bizasobanuka TV namba 2 hanyuma rero aya masengesho kandi Imana yatubwiraga ko impfu izahagarika ari impfu ziterwa n'abadayimoni gukenyuka ari uguterwa ari uguturuka ku badayimoni rero Imana irashaka ko ibi bizahagarara kandi tuzanasengeramo n'abantu bagiye barwaye n'abafite ibyifuzo bikakaye bikomeye bazajya batwandikira kuri ya nimero yacu ya WhatsApp nta kibazo muzajya mutwandikira ibyifuzo bikomeye bikakaye tubisengere hanyuma igisubizo tuzajya tukibahera mu gikari ntabwo ari ngombwa ko ibisubizo Imana iduhaye tubinyuza hano kuri tele kuko hari ibintu tuba dukwiye gusengera ku bantu bakuze ababyeyi bakuze cyangwa se urubyiruko ariko ntago aba ari ngombwa kubinyuza muri public bigomba kunyuzwa mu gikari wowe watwandikiye uduha ibyifuzo biremereye tuzajya tubisengera icyifuzo cyawe Imana nigira icyo ikivugaho hanyuma tuzajya tugusubiza tunyuriye mu gikari Imana ibahe umugisha murakoze cyane rero kubw'uyu mwanya twinjira ku butumwa Imana yaduhaye bw'uyu munsi reka tubanze dusenge Imana nindangiza gusenga hari indirimbo ngufi ya indi ku mutima ndi buririmbe nindangiza ninjire mu magambo Imana yashyize ku mutima kugira ngo tuyasangire ibindi Imana ibahe umugisha turagushimiye mwami Yesu turagushimiye ugira neza ushobora byose ukora byose ugena byose bana natwe ukorane natwe kandi aya masengesho wemeye ko tuzinjiramo ku munsi wo kuwa mbere kuzarinda tuyasoje uzabane natwe uzavugane natwe uzaremye igitangaza gikomeye turabizi neza ko nubundi iyo tukuri imbere iyo tugusenga iyo tugusaba ubana natwe uvugana natwe ugendana natwe uratuyobora ukica imbaraga zose za Satani imigambi mibisha yose ukayiburizamo rero komeza kubana natwe kandi dukomereza amaboko abantu bose bazemera kujya muri gahunda y'aya masengesho Uwiteka uzabahe umugisha uzabahe imbaraga uzabarinde imbaraga zibaca intege uzabarinde ibintu bibagerageza dore ko iyo umuntu atangiye amasengesho Satani w'igifu hari gihaguruka Satani wa arusazi Satani w'imbavu Satani wo munda Satani wo guteza abantu inzara tumukubise hasi kugira ngo ubwere bwawe buzagaragare urakoze aya masengesho kuko tuzi ko uzayakoreramo ikintu kidasanzwe urakoze ukomeze kubana natwe tubisabye Imana twizeye mu izina rya Yesu amen Imana ibahe umugisha Imana ibagirire neza iyo ndirimbo iri mu ndirimbo zanjye njya ndirimba ni ndirimbo tangira ivuga ngo ndi mu rugendo rugana mu ijuru nahuye na byishi birushya bagenzi bahura n'ubukene n'ibigeragezo ariko mwihangane tuzarurangiza ariko mwihangane tuzarurangiza zabwira Eliya nti uraho Eliya we zabwira Enoke nti uraho Enoke we zabwira Aburahamu uraho Aburahamu we o urugamba wadusizemo natwe turatabarutse urugamba wadusizemo natwe turatabarutse bene data shuti z'umusaraba
nagiraga ngo mbabwire ngo uru rugendo rwo kuvugira Imana, rwo gukorera Imana, rwo gusenga inshuti duhuriramo na byinshi birushya bagenzi, ariko harahirwa umuntu ubyihanganira. Duhura n'abadutuka, tugahura n'abadutera umwanda wo muri toilette, tugahura yewe n'abatakarabye bagashaka kutwihanagurizaho, ndetse n'abaruka yemwe shuti yanjye. Ariko harahirwa umuntu wese ubyihanganira. Shuti yanjye utageze kwihangana, uru rugendo ntago warusoza. Uru rugendo nta naho wabuva, nta naho wabujya. Biri kugusaba kugitunga umutima wihangana. Banyamasengesho bakozi b'Imana, Bibiliya ijambo ry'Imana rirambwira ngo umuntu wese umukozi w'Imana ahura n'ibimugerageza. Ijambo ry'Imana rirambwira ngo ibyago n'amakuba by'umukiranutsi ni byinshi, ariko Uwiteka Imana imukiza muri byose. Rero kubw'uyu mwanya reka tuganire ku magambo y'Imana dusanga muri Zaburi ya 35. Turaturuka ku murongo wa kabiri, ndajya mbabwira imirongo tugenda dusoma. Ya umurongo waho wa kabiri, nge numva nabwira abantu bose bankurikira kuguma muri Yesu. Ugumane na Yesu, ugendane na Yesu, ukora ukorana na Yesu, uryama uryamanye na Yesu. Ibintu byawe byose ubikore uri muri Yesu. Ibindi Imana ibahe umugisha. Umurongo Zaburi ya 35 umurongo wa kabiri haravuga ngo enda ingabo nto ninini uhagurukire kuntabara. Umurongo wa kane haravuga ngo abashaka ubugingo bwanjye bamware bagire igisuzuguriro, abajya inama yo kungirira nabi basubizwe inyuma, baterwe n'ipfunwe. Reka dusubire muri aya magambo. Kabiri haravuga ngo enda ingabo nto ninini uhagurukire kuntabara. Kane haravuga ngo abashaka ubugingo bwanjye bamware bagire igisuzuguriro, abajya inama yo kungirira nabi basubizwe inyuma, baterwe ipfunwe. Imana ishimwe cyane. Imana igambiriye kuhagarara ku bugingo bw'abantu bayo. Hari ibintu bihagurukira umubiri, Imana ikabyemera nk'uko byagenze kwa Yobu. Hari ibintu bihagurukira umubiri, Imana ikabyemera nk'uko muzi uko byagendekeye Daniyeli ubwo yajugunywaga mu rwobo rw'intare. Hari ibintu bihagurukira umubiri, umubiri ukababazwa. Murabizi neza Saduraka na Meshake na Abedenego uko byabagendekeye ubwo bajugunywaga mu itanura ry'umuriro, ariko ntibashye. Hari ibintu bihagurukira umubiri, Imana ikabyemera. Hari kubugingo, Imana ikabuhagararaho. Natwe tukagaruka mu ijambo rivuga ngo wende ingabo nto ninini uhagurukire kuntabara, uhagurukire kundwanirira, uhagurukire kumbera amaso. Nshuti, Imana igambiriye kubera amaso ubwoko bwayo buyubaha, butivanga n'abanyamahanga, butivanga n'ibyaha. Nshuti yanjye, uzi ibiriho muri iki gihe haha iwacu muri uyu mujyi wacu wa Kamembe, naho rimwe na rimwe nkunda kunyarukira hano muri Kigali. Nshuti, ni muri gihe nomu, reka mbivuge ngo reka byite muri Sodoma. Yuhagaze hano kwa Rubangura ukareba mu isaha imwe cyangwa iminota 30 abantu baba bambaye ubusa, ababa bambaye utuntu tumeze nk'aho ari ukuboko k'umupira baba baraciyemo bakakambara, ugasanga niko yambaye kagaragaza mbese uko ateye kose.
kuko nta kindi gicuruzwa kigezweho uretse kwiyambika ubusa no kugira ngo babone ko muri uko kwiyambika ubusa babibone babiprofitiramo Satani akabazanira abafite amarari nk'ayo bafite kugira ngo bajye baryamana bajye bajya mu busambanyi. Nta kindi kiri kugenda gikura cyane kuruta ibindi uretse ubusambanyi, uretse ubutinganyi, uretse ubugome. Ariko ibi ntibibatangaza. Bibiliya ijambo ry'Imana rirambwira ngo ubugome bumaze kugwira, urukundo ntirukiriho. Mwami Yesu akavuga ngo ibyo kubaho bizaba, ngo ariko ntibizabura kubaho, ngo ntimuzahagarika imitima ati turabihungira, ngo ariko ibyo byose nimubibona muzamenye yuko ageze ku rugi. Erega Kristo ari bugufi. Nubwo abantu benshi bari kumva yuko Kristo nta ubaho, yuko Kristo bamutesha agaciro bakamwambura icyubahiro, reka mbabwire icyubahiro cy'Imana nta wundi bazagisangira. N'uwakiyambitse ntibizamugwa neza, ntibizamugwa amahoro, bizamugiraho ingaruka. Hanyuma Imana itugirire neza cyane. Abantu bamwe rero bazafatwa n'ipfunwe, abandi bazamwara, kubera ko abera by'Imana Imana igiye kubashyiraho igitinyiro, igiye kubashyiraho uburinzi, igiye kubakomereza umutima. Ibyo barajya banyuramo biteye ubwoba, babinyuremo bashize amanga. Iby'isi tujye tubinyuramo mbese nk'ababambwe. Tuzajya tubinyuramo nk'ababambwe. Kandi nabyo nibitubona bitubone nk'abamaze kubambwa. Imana itugirire neza cyane. Gatanu, umurongo wa gatanu haravuga ngo babe nk'umurama utumurwa n'umuyaga. Babe nk'umurama utumurwa n'umuyaga kandi marayika w'Uwiteka abirukane. Marayika w'Uwiteka abirukane. Gatandatu haravuga ngo inzira yabo ibe umwijima. Inzira yabo ibe umwijima n'ubunyerezi n'ubunyereri, kandi marayika w'Uwiteka abagenze. Imana itugirire neza cyane. Wowe mu Kristo, wowe ushikamishije umutima ku Uwiteka, komera wikomeze, kuko inzira z'abakurwanya, inzira z'abaguhagurukira zizaba umwijima kandi zibemo ubunyereri. Marayika w'Uwiteka ni uzabagenza. Imana ishimwe cyane. Erega impamvu twebwe hari ibiduhagurukira kutwica ntibitubone, hakaba hari n'ibindi biduhagurukira kudusumira ntibidusumire, ni ukubera ko ari uko Uwiteka abigenza. Inzira zabo azinjizamo umwijima. Ku manywa bakajya babona ari nijoro, nijoro bikababera ku manywa, kandi Imana ikazinjizamo icyo bita ubunyereri. Marayika w'Uwiteka agahaguruka agamije kubagenza. Imana aba ari uko ibikora mu izina rya Yesu. Uwiteka Imana ni guhagurukire. Ibyaguhagurukiraga byose irwanye ibiturwanya kandi ifunge inzira zose z'abanzi bawe mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Reka dusome n'ubundi amagambo y'Imana dusanga mu kuva ibice 23 murongo wa 27 kugera kuwa 28. Kuva ibice 23
murongo wa 27 n'uwa 28. Imana ishimwe cyane. Erega nimukomere. Urugamba muhagazemo, intambara muhagazemo, uburwayi uko bwaba bumeze uko ariko kose uhagazemo, Yesu ni ubishoboye. Agambire rero kurwanya ibyo biturwanya, agambire guhagurukira ibyo biduhagurukira. Harya ngo abantu ntibazasenge, bazasenga mu izina rya Yesu. Mbonereho no kubwira abangaba bavuga ko ngo Imana ngo bayirasiye ngo kurucunshu. Imana yarambiye ngo mwaribeshye, ntimuteze kurasa Imana. Nabo bavuga ko bayirashe abenshi, tugiye kubara iminsi n'amezi kuba bavuye mu nzira. Abo bavuga ko barashe Imana, mbisubiyemo, tugiye kubaha iminsi ibarirwa ku ntoki n'amezi kuba bavuye mu nzira. Aha mvuze ibikomeye. Imana itugirire neza cyane. Imana yaravuze ngo kubera ko abantu benshi bamaze kuyubahuka, Imana igiye kugenda ikora agashya gakomeye. Agashya kagiye kujya gasimburwa n'akandi gashya. Mwajyaga muvuga ngo Nyirangarama niwe wazanye agashya. Ni Imana yacu. Imana ishobora byose. Imana yaremye inyanja igahanika ikirere, nayo igiye kurangwa n'udushya twinshi. Imana itugirire neza. Kuva ibice 23 murongo wa 27 n'uwa 28 haravuga ngo, murongo wa 27 haravuga ngo, nzohereza igitinyiro cyanjye kikuje imbere, nirukane abantu uzongeramo. Reka dusome hano twitonze. Nzohereza igitinyiro cyanjye kikuje imbere, nirukane abantu uzageramo bose. Imana ishimwe cyane. Nzohereza igitinyiro cyanjye kikuje imbere, nirukane abantu uzageramo bose. Ntume ababisha bawe bose baguhunga bitunguranye. Abandi reka mbabwire, bakozi b'Imana, mwebwe musenga muba hafi y'Imana, muba mushaka ijwi ry'Imana, nimuyubahe, muyubahishe nayo ubwayo, murebe ukuntu ibigenza. Abantu benshi bakunda gusuzugura abantu b'Imana, bakanabibeshyaho cyane, bakatwibeshyaho cyane. Turasa ariko dufite itandukaniro. Hari indirimbo negeze ndirimba ivuga ngo, iyo batureba batwibeshyaho, bakagira ngo turi nkabo, nyamara turabo yaremye, yaturemeye imirimo myiza muri Yesu. Birakomeye gusobanukirwa ubuntu bwiza twagiriwe, nyamara biroroshye bene data kureba ku musaraba nawe ugakira. Reka nkubwire, abantu bibeshya ku bantu b'Imana, babona abantu baje biyambitse isura yuko ngo ari abakozi b'Imana, muri bo imbere atari bo, muri bo imbere atari abakozi b'Imana, icyakora inyuma bagaragara nk'abakozi b'Imana, ariko muri bo imbere atari bo. Bakaza bakabeshyera Imana, bakaza bakayitukisha, bakaza bakayigayisha, bikitirirwa bose, kuko ngo abumwe agatukisha bose. Ariko nimuhumure, Yesu ari mu ruhande rwacu.
Hano rero yatubwiye amagambo akomeye ati 27 nzohereza igitinyiro cyanjye kikuje imbere nirukane abantu uzageramo bose ndume ababisha bawe bose baguha ibitugu 28 nzohereza amavubi akuje imbere yirukane abahivi n'abanyakanani n'abaheti imbere yawe. Imana ishimwe cyane. Yewe abasenga by'ukuri, mwe gucogora, mwe gucika intege, mwe gucibwa intege n'insha mugongo mwumva cyangwa mubwirwa, nimuhumure. Turarinzwe kuko Kristo yadutoje kurya umutsima. Umutsima niryo jambo. Imana ishimwe. Mukomere cyane. Twariye cyangwa dushonje, twariye cyangwa dushonje, twaba mu Rwanda cyangwa mu mahanga, abizera by'ukuri nimuhumure. Turarinzwe. Igitinyiro cy'Uwiteka kituriho, cyo ngaho nimuhumure kuko murinzwe n'Uwiteka Imana ishobora byose. Kristo umwami w'amahoro abe mu mitima yanyu. Reka mbabwire bene data nshuti z'umusaraba ngo nimube maso musenge, kuko burije abantu benshi bari kubona ko ari kumanywa, ariko burije ariko twizeye neza ko buzacya kandi nibucya. Abera bazashima, abera bazahimbaza, abera bazanyurwa, abera bazongera bagira imbabazi bagira urukundo, abera bazongera basabane n'Imana, abera bazongera baryoherwe n'ijambo ry'Imana, ibintu bizongera bisubira ku murongo. Shuti yanjye, ntabwo tuzongera kurya ibigori ngo bidutere uburwayi bukomeye. Nta nubwo tuzongera kubabazwa uko bwije n'uko bukeye. Uzajyurira ugira abaguhoza, uzajya uvuza induru ugira abagutabara. Shuti, nimukomere mwikomeze kuko Kristo ari mu ruhande rwacu kandi n'ukuri agambiriye kutuneshereza. Imana ibahe umugisha n'ayo magambo Imana yari yashyize ku mutima kugira ngo nyabaganirize. Reka dusenge. Imana ikomeze kubana natwe. Turagushimiye Mwami, turagushimiye wowe ugira neza. La before la win is been. Ugira neza ushobora byose Mwami, komeza kubana natwe kandi utunganyiriza meza mu maso y'abanzi bacu. Ucogoze abanzi bacu, uhagurutse abakunzi bose b'inshuti z'umusaraba. Twese ubwo twikoreye icyifuzo cyo kuvuga ngo Mwami uzaza ryari, uzaza ryari mucunguzi, uzaza ryari aya marira uyamareho, uzaza ryari aya matiku, aya mahane uyarangize. Urakoze. Komeza uhagararane natwe kandi utwongorere uko bwije n'uko bukeye. Tubisabye Imana twizeye, ni mu mazina atatu, irya Data wa twese, n'iry'Umwana, n'iry'Umwuka Wera. Amen. Imana ibahe umugisha, bakozi b'Imana. Mujye muhora mugubwa neza kandi umucyo w'Imana Data wa twese ujye umurikira intambwe z'ibirenge byanyu aho mukora. Muhirwe yemwe n'ababarimo amadene mu izina rya Yesu, bajye babishyura kandi Imana mukorera musenga mujye muyishyira imbere, ibishyurize abandi, ibishyurire. Murakoze cyane, mugire umunsi mwiza mwese.